Bamwe mu barwanyi bifatanya n'ingabo za Congo FARDC aribo Wazalendo batangiye kwishyikiriza ingabo za M23. Ibi rero bikaba biri kubera muri teritwari ya Rucuru, cyane cyane ko M23 ari igenzura aka gace. Cyane cyane ko inyeshyamba za M23 zafashe teritwari ya Rucuru mbere yo gufata umujyi wa Goma. Ariko nyuma ya byose hakagomeza kugaragara ikibazo cya MC Nyatura ikuriwe na General Dominique Ndaruhutse, ariko tugomba no kwibukiranya ko iyi ngiyi yacitsemo ibice, akaba ari igice cya General Tezi. Communauté Rutundi irimo abo bita MC Nyatura bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ariko bakaba bazwiho ko bakorana na FDLR muri Rucuru. Nubwo M23 igenzura Rucuru, ariko barakihishamo bakanagaba n'ibitero bya gicengezi, by'umwihariko bifashishije cyane ishyamba rya parike ya Virunga. Nyuma y'igihe kinini rero M23 iri gukora ibitero byo kubahiga cyangwa se tuzi nka operation. Rero mu minsi yashize byagaragaye ko yohereje abarwanyi benshi cyane amagana n'amagana mu ntara ya Rucuru. Byaje kugaragara ko ari ukwiyongera imbaraga n'ubushobozi byo kugira ngo barwanye FDLR na Wazalendo byo muri iyi ntara. Nyuma rero ko bagomba gutera mu ntara ya Rucuru, hari n'ibindi bitero bafite mu mashyamba bagenda bakusanya abasirikare babo. Rero ibyo akaba ari ibitero rekorwagaho n'umutwe wa M23. Nyuma y'uko rero FDLR na Wazalendo bamaze iminsi bihisha muri ibi bice, nyuma yaho bakagenda banakora n'ibitero bya gicengezi, byamaze kugaragara ko bamaze gucika intege, kuko umunsi ku munsi M23 ibagabaho ibitero umusubirizo isaha ku isaha, biri mu bintu byatumye bacika intege. Kandi by'umwihariko ikaba yarashyize imbaraga nyinshi mu kohereza abarwanyi ndetse n'izindi ngabo nyinshi cyane zabo. Mu minsi yashize rero nk'uko byaje kugaragara byo umuyobozi cyangwa se nko twakwita nk'uri mu b'imbere nko ku mwanya wa gatatu muri MC Nyatura, uyu ngaka akaba yitwa Ndaruhutse, baje kuba yijyana mu maboko ya M23 ku bushake, kandi hano harimo elema za FDLR. Byumvikana ko abarwanyi ba FDLR barenga 80 ndetse n'abandi bantu barimo ba FDLR ndetse no mu generali wabo bagombye kuri potinga kuri M23. Ibi bikaba ari umusaruro w'ibitero M23 imaze iminsi igaba kuri aba bantu, by'umwihariko kuri iyi mitwe ya Nyatura n'abandi batandukanye, cyane cyane ariko M23 yagabye ibitero kuri abangaba MC Nyatura bavanze na FDLR. Rero aba barwanyi nyuma yuko bari kugenda biripotinga mu minsi yashize baridegembyaga muri Rucuru, bakagenda bagaragaza ko ako gace bagafite ndetse cyane. Gusa nyuma y'ibitero bagiye bagagwa na M23 byagiye bigaragara yuko aba bantu nyine bari kugenda bacika intege, bagacika mu bicece, kubera ko M23 ibagabaho ibitero umusubirizo. Icyo gihe bidegembyaga mu ntara ya Rucuru bakanasoresha abaturage, ariko nyuma yuko M23 igiye bagabaho ibitero bagiye bacika intege. Uyu munsi none bakaba bari kugenda bihishahisha muri ayo mashyamba, n'abagerageje kuganzwa bakiripotinga kuri M23, ubona ko bari kugenda bacika intege. Rero mu mayeri make ya gisirikare nkuko aba bagabo b'inyeshyamba babizi cyangwa se babitorwa cyangwa se babikora, kubera kuganzwa na M23 bagerageza gutera ibitero mu masaha ya ninjoro, bakagaba ibitero mu baturage kugira ngo babambure ibyo kurya cyangwa se n'ibindi bintu basahure. Gusa iyo bageze ibyago M23 ikabafata, hari igihe birangira hari abasigaranwe nayo, hanyuma abandi bagahunga. Gusa ibi bitero rimwe na rimwe hari igihe babisiba ntibabikore. Ni muri urwo rwego rero abagera kuri 80 bo muri MC Nyatura biripotinze ndetse n'uwo mujenerali wabo, kandi nyuma yuko biripotinze kuri M23 bivuga ko hari nahavanzemo n'aba FDLR. By'umwihariko kandi hakaba hari amakuru agomeje kuvuga ko hari n'abandi bagomeje kuza, gusa kubera ko bagenda baza umunsi ku wundi ikitaramenyekana n'ingano yabo cyangwa se imibare yabo, kuko statistique yo ntabwo irajya hanze. Gusa umunsi ku munsi bagomeza kwiripotinga kuri M23, uko bagenda bacika intege niko bagenda baza, uko bagenda baturuka mu mashyamba, bamwe bajya muri zo operation zikabapfana. Gusa se nshuti yanjye wakwibaza ngo bano bantu iyo biripotinze hanyuma bagafatwa cyangwa se bagafatwa mpiri, M23 ibakorera iki? Ikintu wamenye nuko bano iyi mitwe cyangwa se aba bantu aba banyeshyamba ari abanyekongo. Icyo bakorerwa rero nuko ibafata M23 ikabajyana mu mahugurwa. Nyuma yuko rero ibajyanye mu mahugurwa, hanyuma igahita ifata umwanzuro, cyane cyane ko bagenda banigishwa banahugurwa, hanyuma rimwe na rimwe bakaba yabagira bamwe mu barwanyi bayo. Ngira ngo murabizi no ku ngoma za kera umwami yajyaga gutera ahantu yahatsinda, babantu baho akabafata abakabayoboke, bikarangira bari kumurwanirira nawe bagiye mu ngabo ze. Ahangaha rero birumvikana ko muri iyo teritwari ya Rucuru abafashwe bose muri iyo operation zose zabaye bagiye bafatwa. By'umwihariko abo ngabo bafashwe na M23 cyangwa se abiripotinze, byumvikana ko hari amoko abiri, hari abafashwe hari n'abiripotinze. Abo bose baragiye bayigishwa, baragenda bakigishwa, hanyuma bakagenda bajyanwa bapasinga bajyanwa mu gisirikare cya M23 barwana nyine bakifatanya na M23. Nkuko tubizi neza ko ibirindiro cyangwa se amashuri ya gisirikare ya M23 aherewe muri Cyazo cyangwa se muri Rumangabo, niho bajyanwa bagafata amasomo bagahugurwa, hanyuma bagahita bagirwa abarwanyi ba M23 bakifatanya ndetse na M23. Gusa nubwo iyi case iri muri Rucuru gusa, ntago ariho gusiri no muri Masisi biri kugaragara ko izi operation ziri kugenda ziba. M23 rero aha hose yagiye hotse igitutu muri Masisi, by'umwihariko intego zayo nuko hirukana FARDC, Wazalendo ndetse nabo barwanyi bandi cyane cyane n'ingabo z'abarundi. Ibi bikorwa byose akaba ari byo bikorwa y'isi Operation Zero Muzalendo.
Iyo operasiyo yitwa Zero Muzalendo, byumvikana neza ko Zero Muzalendo bishatse kuvuga ngo nta muzalendo bashaka muri Masisi, bisobanuye ko hari ibice batarafata muri Soso Katuni ndetse n'ahandi. Gusa muri aka gace ho abaturage abarwanyi b'abazalendo biragoye ko bahacika kuko bahamaze igihe kirenga hafi umwaka urenga. Byumvikana ko n'abaturage, hari abaturage bamwe mu baturage baho bababera ibyitso bakabatangira amakuru, kubera yuko byumvikana neza ko bazi n'ahantu bihisha, bafite ahantu ho kwihisha. Mbese mu yandi magambo baba bazi aho barihisha, mbese agace kose barakaza. Rero ahangaha muri Masisi nujya kure ugasanga ya operasiyo yitwa Zero Muzalendo iri kuberayo, uraza gushishoza neza urebe usange nubwo yaba ntago byaborohera guhita babakuramo ngo babamaremo. Gusa birashoboka, gusa ni ibintu bishobora gutwara igihe kinini cyane. Ko by'umwihariko aha hantu barahazi cyane, ni ahantu bagendagenda, ni ahantu bihisha, baza aho bihisha, mbese ni nk'umuntu uri mu nzu ye abazi icyumba, azi naho dushira, mbese nyine byumvikana neza ko biragoye. Wenda tuvuye muri Masisi gato reka tujye muri Kivu y'Amajyepfo. Muri Kivu y'Amajyepfo rero mu gace kitwa Kavimvira, aka gace kitwa Kavimvira kaba gaherereye mu burengerazuba bw'amajyaruguru ya Kivu y'Epfo. Ahangaha rero abarwanyi ba Wazalendo bagomeje kuharasanira n'ingabo za M23. By'umwihariko rero impamvu y'iyi mirwano nuko Wazalendo barashaka kugenzura aka gace kari hafi y'umujyi wa Uvira. Aka gace kari hafi y'umujyi wa Uvira bashaka kukagenzura, by'umwihariko bagakontorora umupaka wose kuko ahangaha ni hafi n'umupaka w'u Burundi. Nyuma rero y'iyi mirwano imaze iminsi ibayo, Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi akaba yoherejeho abasirikare batari bakeya. Aba basirikare yoherejeho no kugira ngo bajye kurinda Uvira, by'umwihariko hakaba harimo Brigadier General Kabange, hakaba harimo na Brigadier General Amuri. Abangaba rero bakaba boherejwe na Perezida Tshisekedi bavuye mu Burundi. Ukibaza ngo ni gute boherejwe na Perezida wa Kongo bagaturuka mu Burundi bw'ikindi gihugu? Ako ni akabazo ko kwibaza. Uyu mu general witwa Jean-Jacques Wili akaba ari ukurera Region 32 y'igisirikare cya Kongo irinda muri uyu mujyi wa Uvira. Ko no muri rusange iri Region 32 ikaba inarinda Kivu y'Amajyepfo muri rusange. Ushinzwe rero operasiyo ya gisirikare muri iyi ntara yose by'umwihariko akaba yitwa General Brigadier General Chivili. Byumvikana neza ko guhangana n'ibyo bitero biri ku mutwe we, cyane cyane ko operasiyo za gisirikare zose abazishinzwe nyine baba bashinzwe kurwana gusa, nihe bararwana, nihe barafata, nihe baragira gute, nihe barahungira igihe batewe cyangwa baganijwe n'umwanzi. Byumvikana ko ari inshingano, gusa mu nshingano ze ntago byemewe kujya gukorera muri office. Birabasaba kujya kuri tere bakajya ku mirwano nyirizina bakarwana, kubera ko ntago ari byo ashaka, kubera ko izo nshingano afite agomba kuzikurikiza neza nk'umuntu ukuriye operasiyo zose zo muri iyi ntara y'Amajyepfo. Nyuma y'uko rero uyu mutwe wa Region 32 woherejwe na Tshisekedi wagezeyo, wasanze hari ibibazo bikomeye cyane. By'umwihariko uyu mutwe rero nk'aba bajenerali wawukuriye yaba ushinzwe operasiyo cyangwa se niba ushinzwe nyirizina muri rusange, basanzewe ibibazo bikomeye cyane ko aba Wazalendo ntago bashaka kuharekura, ngo bashaka kugenzura Uvira n'umupaka ubahuza n'u Burundi. Kandi koko byamaze kugaragara yuko aba Wazalendo batagivuga rumwe na FARDC muri aka gace, kuko rimwe na rimwe harajya bajya bacishamo kanarasana rwose ku manywa y'ihangu, kuko aba Wazalendo barashaka gukontorora aka gace ko herereye kuri uyu mujyi wa Uvira kakontororwa n'umupaka. Gusa abangaba bo ntago babyemera b'ingabo za FARDC, ni impamvu babagaba ibitero umunsi ku munsi. Gusa nyuma yuko hashize igihe kinini FARDC ifite muvumo yo kurwanya aba Wazalendo, bafite muvumo yo kurwanya, bafite muvumo yo gufatanya na FARDC bakarwanya M23. Nyuma yuko batangiye gucikamo ibice rero n'ibiro byazanye icyuho cyane muri FARDC, kuko ntago igifite imbaraga zo kurwana na M23 muri aka gace, by'umwihariko ko bari kucishamo bakanahangana nabo bahoze bifatanya nabo ari bo Wazalendo. Iyi Wazalendo nayo ntago ashaka kurekura aka gace kari mu mujyi wa Uvira gahuza Kongo n'u Burundi. Aha rero bikaba byumvikana neza ko bano ba general bafite inshingano zikomeye, kuko kujya ahantu ugasanga FDLR na Wazalendo ntago bacyumva rumwe kandi bari abantu bahuriza hamwe, byo bwabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Urumva kubahuza, kugenda ukabafatanyiriza hamwe bakongera biragoye cyane, kandi wibuke kuri mu mirwano uri kurwana n'umwanzi biragoye. Rero kimwe mu bintu bitangaje muri uyu mujyi wa Uvira nuko nk'abamotari, abataximeni cyangwa se n'abandi bantu bakora imirimo itandukanye yoroheje, ikintu gitangaje ni ukuntu ugiyeyo ugasanga benshi nta basirikare. Biragoye ko wamenya umusirikare n'umusivili. Biri mu bintu byatumye nyine byazanyemo urwivangwa cyangwa se byivanze. Rimwe na rimwe abasirikare cyangwa se n'izi nzego za leta za FARDC bagashiduka bari kurwana na bagenzi babo. Birashoboka ko umushoferi w'imodoka cyangwa se bisi itwara abagenzi muri uyu mujyi wa Uvira ashobora kuba ari Wazalendo, none wa wundi konvayeri cyangwa se uri ukarata ushaka abakiriya akaba ari M23. Urumva byamaze kuba urundu rw'ivangwa, byarivanze cyane. Mbese by'umwihariko mu ijambo rimwe ni umujyi urimo akajagari n'akavuyo, urimo urwivangwa rutandukanye, ndetse ibikorerwamo bikaba ari amayobera ku bantu bamwe na bamwe. Gusa abasobanukiye politiki cyangwa se operasiyo z'imirwanire ya gisirikare ni abantu babisesengura bakabona neza ko M23 naho iri kugenda hashyikira, yirengagije ko hari FARDC n'izindi ngabo za M23 zitandukanyije nabo, ariko zikaba zikora nkamaneko cyangwa se ibyitso bya M23 mu ibanga. Gusa bamwe na bamwe bakajya no mu mirimo ya gisivile cyangwa se mu mirimo y'ubuzima busanzwe.
Gomeza ukurikire Taifa Rwanda rero umunsi ku munsi, ukande subscribe, ugomeze ubane natwe ibihe n'ibihe. Amakuru agezweho agomba kujya kugeraho umunota ku munota, isaha ku isaha. Icyo mbasaba ni ugukanda subscribe, ugasharinga ino video. Ciao ciao, Imana ibarinde. Nitwa Eric Taifa.